don't want peace. I want problems always. Kasongo mbona wewe songa libala. Oh yeah. Wetin be this? Kasongo mbona wewe. Inzoga zanjye zirihera. Cyama animateri sanjyana inzu ntibishoboka. Animateri arazijyanye pe. Ibi ntibishoboka. Ndamushaka bubi na bwiza. Uziko bikase. No. Nanjye inzoga zizamura ahari. Nzanywa n'uburozi. Byoshe kubi. Amaye. Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Ndenda kukurura. Abana bose mbe ndemeza banyweye inzoga. Uzajya nanjye uzibanywesha nubwo ngewe nzinywa nkasinda. Kandi bishoboka. Animateri navuze ko ndamushaka birabwe. Wara ntago biravamo. Animateri ndamubona hera. Nyure hehe ko. Don't want peace. I want problems always. Genda shaka animateri na haraha. Animateri. Na wanjyana inzoga wana dore no kuzinywa animateri. Ni wowe pe. Na wanjyana inzoga. Shikama kuna bavuga ngo mujye mutunga inzoga muracyasoma. Vuba. None se gitera ihera. Amazo ya. Simbese. Sabeze. Nanjye sawa. Kanya. Kirengetse pe. Iki kiguburi icyo umuntu yakwigisha papa. Grotani mata. We tuzakorana. Ye. Ye amasomo bana yatsinze kuri biro tunishiraho conduit. Batomera abantu. Aka kaba karashyashye mwana. Ari kugenda kawara. Akuru uruhanda rukora inzoga muri. Eric ni mu kazi. N'ibitabo mba nabizanye kuba. Wala ibitabo. Animateri we. Hari abayobozi b'ibigogi ubwa degiteri nagwaho ndagwiciye mu biro. Kari kugenda kabwana neza ya animateri. Neza wangigera wari uriye yigera gushakiye. Nagushakishije bubi na bwiza njyaye njya kuri boroke kuri sare. Tumweba. Ako ga animateri buragiye wako. Ubu tuzakorana. Ubundi kino kigo ni icy'Imana. Na Yesu yatubwiye ngo tujye tunywa inzoga. Kiragarutse. Soma wana. Ni imisemburo iri kugaruka. Ni bya bifuro bashira mu bya. None se. Nabishireho konduwite ko wagize zero. Konduwite ukureho zero. Grotani mate ni wowe wanje. Ni wowe wanje wa. Si utangira bikwangari. Nyirabikongore. 0% bw'iki kigo ntabwo uzongera kukihamo. Uranyirukana ni mate. Hapana. Urasabwa kugura amacupa 40 ya Heineken. Aho ngaho. Mfite 40,000 ahantu hanagavuye. Iki kigo uzongera kukiga mwashize imyaka 100. Iki kigo nigifunga niho uzakiyobora. Amagayira. Mwiriwe. Muraho neza. Kabisa umunyeshuri wawe ameze neza nta kibazo. Edida arazikurikirana basobora kibazo ndamukurikirana cyane. Ubu naye ndi mu kigo kabisa, ubu ndimo ndasirikira ndeba kabisa niko bimeze. Ahubwo nari ubwo turaza ubwo se ndaza kumuguha nari nimubona ndaza guhita muguha. Wari kumushaka naribi amasomo narangira nibwo ndamuguha. Sawa sawa. I don't want peace. I want problems always. Dimateri. Mbwira uburyo ki unywesha inzoga umunyeshuri. Mbwira. Ziko nawe wasinze sha. Uri gutanga iki? Yere bitaba mu mutwe. Iki kigo cyanjye koko, mana yanjye koko, iki kigo cyanjye nzabigenza ute? Nzashira abarinzi b'abadaso. Nibwo muzabibona. Nawe nzazana abapolisi. Yere bitaba mu mutwe. Ndebe. Dimateri, siwishyurwa na leta. Yere bitaba mu mutwe. Oya ariko ibi ntabwo byashoboka. Nta kuntu Dimateri yanywesha umunyeshuri wanjye inzoga ngo bye ntabwo byavamo. Kamamagare igitifu. Kiri bitaba mu mutwe. Oya kamamagare igitifu ntabwo byavamo. Ntabwo byavamo. Kiri bitaba mu mutwe. Batagufunze rwose ntabwo byavamo. Ndebera na rojisitiri dutanga, reba nazo ukuntu yazitwesha. Ubu ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Akira ndike ikaramu kunda. Kiri ikaramu n'ibitabo mu mutwe. Cecekaho. Kiri ibitabo mu mutwe. Nta magambo ushaka kumva. Uri rubyogo. Dimateri. Sha iki kigo cyanyu nuramuka ukirayemo. Andika kunda. Nuramuka ukirayemo. Sha umbwire icyo ubuhaka. We ni umunyeshuri. Nawe ugomba gutakaza umubyeyi. Oya ariko. Kiri ibitabo mu mutwe. Haniyambaza abandi barimu. Ako buriya. Kiri ibitabo mu mutwe. Duwaye w'abarimu sarimora. Baburetse ndebe.